kuko ntago warumvumbuye wa mwana we mama nokuri nari ngukumbuye we nuko inajyaga nicara abana ariko nse none wa mukobwa wanje ameza ati nashatse kuza hano mu minsi ishize mpamagara Paterne arambwira ngo afite ibyisha ugiyemo n'impamvu ntaje ariko nanjye nari mbakumbuye mumeze mute se mama nokuri turaho turashima imana nanjye nda njye nanyishara ubwiza bwawe bukahurura n'ubwisukumana uriya mukazana wanjye ariko ubu nakumva nishyizemo kuri umukazana wanjye baba we niyo nicaje urakoze cyane mama n'ukuri urakoze abantu bazajya bambona ngenda n'umukazana wanjye baba we mbese nkumva birandeza nanjye Paterne ndamukunda cyane na muhungu wanjye se abanicecekeye iyo mubaje mwana se amakuru ya fisheri wawe fiyansa hamwe mama rwose pe ni meza ameze neza nta kibazo aba ari bizi ukuntu umuhungu wanjye ariko muri iyi minsi ntabwo duherukana nanjye niyo mpamvu nanje kumureba namuhamagaye imbere yuko nza ntiyafata telefone ngira ngo ari mu rugo rero uri kukuza reka atantaga ari mu rugo ariko uriya mwana wanjye buriya akunda amasomo hari n'igihe n'ibyo kurya we murategura ameza mwana ngwino ku meza muhungu wanjye ati mama uretse gato hari ndi gukora buriya bari mu masomo menshi sinzi kwiga ni byiza mama kwiga nta kibazo kwiga urabizi uko ari ryo pfundo ry'ubuzima bw'ejo bwiza ntacyo bitwaye ikibi nuko yaba ari mu bindi kandi nanjye ndamwumva iyo mubuze kenshi ambwira ko ari mu masomo ngo ari bize ibintu byo kwiga yabikunda cyane kandi aratuje umuhungu wanjye buri kintu akunze icyo yanze ntiwapfa kukimenya abacecetse cyangwa mba nkumva uri kuganira nawe ufite ukuntu nganiriza mwumva nishimye nari ngukumbuye pe nukuri buriya iyo nishimiye umuntu ugenda abimwereka iyo nkwishimiye ndakuganiriza nkumva ndanezerewe ariko nukuri si ukukubeshya uranyura iyo nkubonye umutima wanjye uranezerwa urakoze cyane no kuri mama urakoze pe niyo mpamvu ariko uriyeze ubundi urashimishije kukubona kukureba ubwo waranyikundiye ahubwo ni ukuri ndagukunda twavuze ibintu byinshi ahubwo nibagira no kukubaza ikintu nkwakiriza oya nta kibazo mama haracyari meze neza meze neza urabunyakira ahubwo se araza ryari ntabwo uzi igihe Paterne agarukira rero ntabwo buriya ndamenye igihe yazira hari ukuntu yagiye kuza ahita ameza akamesaje mami ngeze aha ngaha ngeze aha rero nakomeje kujya ndeba muri telefone ngo ndebe ko hari akamesaje ampa nta karamba ubwo rero ntabwo ndamenye igihe ari buzire rwose ntacyo mbiyangana usibye ko hari gahunda afite mu masaha umunani nanjye ngo nimubona atinze nkanyuma iminota ingahe ndaba ngiye ubwo ndamuvugisha kuri telefone akigera hano ahubwo reka mpande mpamagara umwana numve ko yageze mu rugo mwana yanjye ni ukuri pe oya ntacyo iyo nguhamagaye ikubagaho mfite ikibazo kinkomereye muri uru rugo cyandenze noneho nabuze n'ubusobanuro bwacyo ese byagenze bite umuhungu wanjye yarahindutse ntakiri wa wundi ntagishaka kuvuga asigaye yarigeze umunwa nk'atari mbese no gusohoka mu cyumba atavuga mbese no ku meza ukabona ntibimufasheho mana yanjye atari uko mpuzi niyo saa ikintu kibi waramukoreye hari uburenganzira waba uri kumwimamo iyi minsi umwana wanjye ndamukunda mu buzima bwanjye bwose ku isi y'ibizima bibaho hagize n'umuntu ndebera umuhungu nabi ntanamwica bibaye ngombwa ko umukura mu buzima namukuramo ese mama babona biterwa n'iki yarahindutse noneho ikirenze kuri icyo umukazana wa mukobwa mukundana uw'agahinda akarenda kumwica yaraje arandirira arambwira ati mama noneho biranyobeye noneho byanze uwo mukobwa cyane cyangwa yaba yariboneye abandi bana hirya ukuntu bikaba simbizi ahubwo nagira ngo nkubaze nkawe nk'umuvandimwe we nk'umuntu n'inshuti ya bugufi nta kintu waba ubiziho mbonye iyo turi kumwe mbabona ntabizi kereka niba wenda mba nkishahisha ukuntu ariko ntabwo nari nzi ko ari kumwe uko bimeze umwana mukobwa aricara ati ndamuhamagara ntamfata ndamuheza mesaje ntayisoma niba nanayisoma ntanansubiza niyo mpamvu njye nari nguhamagaye basi umumfashe umuganirize uriya mwana mukobwa ndamukunda pe ndamukunda
ndamukunda pe aramutsanzura mwana mukobwa agahinda kanyu cyangwa mwana n'isi ni namwiza aramwubaha nta kamarayika zikujya nkareba nkabara n'indorerwamo ego mana yanjye kenshi ku basore iyo byatangiye kugenda gutyo haba hari ukundi kuntu wasanga yarebona utundi dukobwa ku ruhande dutuma nyine tumwibagiza wawo ubwo umukobwa yakunda yanzanira nakwemera n'indi bahungu turahinduka buryo ariko niba ufite umuntu uyu munsi ejo ukabona undi wadanje ugasanga mukuje namwibagije akaba ari nayo mpamvu soga ibona yibyimbya ntakeneye kuvugana nawe ibintu byinshi baba barandogeye umwana kubukuntu munsi ntabwo twahita tubikeka none ahangaha no kubanza umuntu akamwinja nkamenya impamvu iri gutera bino bintu ahubwo se umwakiriza iki naje nsanganiza ibibazo byawe ariko ndakomerewe reka ndakomerewe ariko banza umwe ikintu nkakiriza zana ibihari icyo mbona hafi mbarye muzanira abizi wowe ntujya urobandura reka ntiwigore Paterne byagenze bite kudukuza ndo dukura tumwe gusa wika numwe nibaze kumuganiriza numve kiri kuri mutera niba yarabonye n'abandi twagira ikintu tubikora basi ukabimenya ukicara uzi ko uwo mukobwa baracyakunda cyangwa se byarahindutse iyo mbonye abandi ariko njye binaguhangayikisha cyane rero buriya we hari igihe utabona nanjye ndamukunda simba nshaka ikintu na kimwe cyamubabaza mba mbona ari akantu k'impinduka na gato kamujeho ndababara nkibaza amana nyagasa n'umwana niwe mubyagenze gute imana simbizi mama abasore niko tumeze pe ariko abasore niba ari kuriya mu mara ejo umuntu atumeze gutya kamara kuba abasore mukigira ibinani akari byiza tugenda tubyimba gake kuri twe nababarira umuganirize ubusa umushyiriye ku murongo nzakubwira ko wamuganiza wagira mubwire rwose uriya mwana amukaza nawe ndamukunda ibyo wamuganiza byose umwumvishe kuri umukobwa mukunda akabazo k'amatsiko usanze ifite nk'undi mwana babyibereyemo mw'iminsi babyifata mu ibyo wakwigira byose n'ubundi yamuhisemo nta kintu wakora ariko byangora kuba namufata nk'umukazana hari umukobwa wamenye umukunda ndamukunda uyu iyo nkarebye mba mbona ni nk'akamarayika mana mba mbona uriya mukobwa wari wamwitegereza babarira wamuganiza wagira umubwire ntazambabaze wenda bijya muhumura akoresha sisiteri buri gihangane nta mukipe ugomba kugerageza ukamwirinda ku buryo ki ese yemewe ko mwese rero nawe ubuze mwizi aha ngaha mu gikoni yego tante rero njye ndagiye mu kazi musigare mu rugo neza ndakeka tubibone n'imvuyeyo akazi keza tati ariko wowe jojora nibagiwe ibintu usigaye warihaye muri iyi minsi ndimo ndabikemanga usigaye utaha wibyimbije ntukivuga ntukirya ibiryo bisigaye bipfa ubusa ubundi ufite ikihe kibazo tante ni ikibazo nari nagiranye na patera ariko kirarangiye kirasa nk'ugiye kurangira twahanye gahunda kuri mugoroba kiri mu gitondo ariko ubundi reka nkubaze uriya muhungu ubona agukunda njyewe iyo ndambona uriya muhungu nta gahunda afite uriya muhungu umubonaho ibintu byinshi ndi umuntu mukuru ndabaruta arankunda tante kandi nanjye ndamukunda Paterne ni umwana mwiza nakurebye n'imico myiza kandi ndamukunda cyane uriya muhungu iyo murebye mubonaho ubwesikoro reba ibintu byose umaze kumutakazaho kandi ejo naramuka guteye inda
Ntuzaza undi imbere. Ndazanira, ngeze ndyamana nawe, ndazanira. Umva Jojo, reka nkubwize ukuri, ndi umuntu mukuru mba nabibonye. Ushatse wagenza gake kuri uriya muhungu. Njye mbona uriya muhungu nta kintu cyiza na kimwe cyangwa. Umuhungu w'Imana ni umwana mwiza. Paterne ni umwana mwiza. Uzi ko ntarafite mama we nkunda, afite mama we mwiza, sha mwiza. Hanyuma nimba gukunda mwapfuye iki? Nuko twari tumaze isi tutari kubonana kuri telefone, ariko yarambwiye ngo afite ibizamini byinshi, numva ndaboboye gusa ariko byashize. Ariko ubundi wabuze abandi bahungu ukundana nabo? Ntabwo uzagutwara igikoko tatine. Njye uriya muhungu rwose ntabwo mukunda, ntabwo mwiyumvamo. Iyo mureba mubonamo ikindi kintu kandi kimwe gishema. Nawe ujye urekereho rwose. Natwaye ku ujye ugabanya amahano. Ariko ubundi wajya ugira inama murumuna wawe. Erega Tante, urukundo rujya aho rushaka. Erega Jojo, buriya aramukunda nuko utabizi. Hanyuma se umuntu ukunda undi amubuza ataraye, umuntu ukunda undi amubuza atariye, agatuma byimba akangana uko yishakiye, urwo ni rwo rukundo se? Kuri ndamukunda. Nta zibana zitakumanya amahembe. Buriya bari buze kuba kubikemura nk'abantu bakundana, si byo? Ni ukuri humura ajya uravuga ko usanga byarangiye. Uramonda sinoga. Uramonda sinoga. Nushaka witware neza. Imico usigaye ufite warahindutse. Kandi mushatse mwakwiruka ubuzima mwari murimo, mwari mumaze guhindurirwa ubuzima. Mushatse mwagenda gakeye. Turumvikana? Ibyo uwo ni umukoro mbahaye mwembi musigaye mubiganiraho. Ariko nta kindi kintu numva nshaka kuvuga. Ni ukuri nta kintu kizaba hagati yanjye na Paterne. Turakunda mubyumvaho. Sawa urakoze. Habima! Yego mabuja. Se wari uri bugufi? Nahende hariya ari byo nahe ndimo gutunganya. Nari mbitabye. Hari ibintu nshaka yuko ujya kundangurira. Ntabwo ujya kundangurira. Ibi bintu ni byo ugiye kunzanira. Kira n'amafaranga. Simba ukubanguke. Ubona angahe na? Bara neza. Se waje? Hei, yuzuye? Aruzu. Ya, usanze mu kazi. Mwana wa? Uraho. Uraho neza. Uraho. We, usanze ndi mu kazi kenshi, nura muhungu wanjye. Aya nta kibazo. Kanze twicarire hariya tujye tuganira. Nawe ubundi nsanze mu kazi kenshi, buriya yo nta byinjiyemo ngo mbyikurikiranire, ari igihe byangirika. Ariko nibyo ntabwo wabitegetse. Rero ngafata umwanya kwinjira muri business yanjye kugira ngo nyicunge neza. Aho nibyo. Ni ukuri. Ntabwo wabitegetse abakozi n'ubundi wasanga baguha. Reka da, buriya hari ikintu utabona. Iyo ufashe business ntuyikurikiranire nka nyirayo, ukayiharira abakozi, barabyica akabizambya. Oya, nibyo rwose. Mama, none se ari he? Ntawe uhari yazindutse agenda. Nanone? Ntangiye kugira impungenge. Ziteye gute? Si umuntu. Niba ushaka kuba urimo ikibazo ariko nanjye nkuhamagara ntafata telefone yanjye nkamuha mesaje ntasubiza. Ubu nari nzindutse mvuga ngo byibuze ndahamusanga tunavugane. Uramuhamagara ntagufate, wamwohereza mesaje ntayisubize. Kuri muri iyi minsi ndi kubona ntazwi. Umwana wanjye ari guhindurwa n'iki? Nari nzi ko hari ahubwo. Yazindutse kare kare, bajya kumva mama mami.
ndagiye harutungiye mu misavu ngenda rero sinzi pe utangiye kuntera impungenge nange ubwanjye ndababaye ubuzima mu muntu ko nta kibazo twagiranye ko nta kintu twigeze dupfa nta mpamvu runaka yigeze yabayeho ngo mvuge ngo wenda niyo mpamvu nta kintu na kimwe cyabaye nari gufata telefone nta mvugisha gusa ni iki nta n'akantu ubizi hose nta kintu na kimwe kuri ubona aba yimereye sinakubwiye ngo ntiwamenye ikimushimisha n'ikimubabaje ni kuriya mba mubona mami waramutse mami umeze ute nuko nyine igiko nanjye kugira ubwoba ahubwo tumva unteye impungenge oya si impungenge gusa ahubwo harimo ikibazo ndabimenya ariko ndumva nta mpamvu kugira ngo utangire ubu ngo harimo ikibazo niba wowe ubwawe uzi ko nta kibazo mufitanye mba ari ikibazo kirimo impamvu ndi kubivuga buriya ukuntu uba ubanye n'umuntu iyo bihindutse urabibona yarahindutse pe ku ruhare rwanjye uko mbibona yarahindutse nkwereke ndahamya neza ko ahantu yaba yagiye ntari butindeyo ndamutegereza noneho ntabwo ngenda ndamutegereza agire hano tuvugane menye ikibazo gihari ndabona ariko bimeze niko bimeze kuko nanjye urumva nsa nk'uri mu rujijo umwana nta kintu ambwira nawe nka fiyanse uri kumbwira ngo mama byarahindutse ibintu ntabwo bimeze neza ntabwo nabikubwira ngo ubyumve mama nanjye ndomeze gutya ndi mu gihirahe uyaguma ahangaha ahubwo icyamuhamagara uya ntabyo kumuhamagara kuko umwana ujya mu rugo aragenda agahita atakagaruka ntago ajya atinda ku gasozi cyaba cyiza ngo twava hano menye igihe ari mu nzu hano kuko ari mu kazi tukaba twerekeye mu rugo nibyo byaba byiza mama ndamutegereza pe ndumva mbabaye reka duhaguruke tuva ahangaha twigire mu rugo ariko ihangane birakemuka neza nkugira ikibazo ngwino tujye mu rugo nabyo ndamutegereza ngwino ngwino twigire mu rugo ariko reka twicare nanjye ubu kumva umutima wese umpagarara nta kindi kintu nabasha gukora aya humura nanjye nta yindi gahunda mfite nanjye bitwaye umwana wanjye ikintu kiri kuhava narasinze icyo ari cyo rwose reka nanjye twicare dutegereze aze tumubaze twumve agomba kuba umukuru akamwira cyane nawe njye reka dutegereze turebe ari hafi nabonye namureze neza mama yanjye imicumi barimo arayikura he koko bashaka kumbabaza reka turebe ikiri kubitera ntawe ndabona aje karibu umwana wawe cyara hariya amakuru ntabwo ntabwo wazindukiye nanazindukiye mu bizami ku ishuri kiri wawe se uramubona ute ameze neza ndamubona kuko twaburanye muri ino minsi twaguranye indi mu bintu by'ibizami ariko reka mbanze nkubaze umwana wawe nk'iyo utinya ukambwira ugomba waba uzi umwanya ngo uri mu masomo ibiki n'ibiki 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 ubwo ni ugusobanura nka mama wawe oya ariko nawe arabizi ko purani y'ishuri mu mwanya ni ishuri ni egizami ni egizami zituma tuburana nizere ko bimeze neza iyo bimeze neza nta kibazo tumeze neza tumeze neza uzi ko amatunda mwembi iyo muri kumwe mba mbona mwana we mba mbona umwe ari indorerwamo y'undi ni ukuri ku mama nawe menya kera akiri umukobwa warakabyaga njyewe uzwa kera nkiri mutoya nanjye narirebaga nkavuga nti uri mwiza cyane reka mama niyo mpamvu wabyaye ikiboga ari nk'iki
muranasa ariko umuhungu wanjye ndamukunda nawe arabizi simba nifuza ikintu cyambabariza umwana ikintu cyose gishoboka cyashimisha umwana wanjye nagikora simba uramenye n'uzambabariza umwana oya humura nyizere reka mbareke musigare muganira nawe mbira amakuru muheruka kera ndabona musigare muganira reka ngiye wengende ndavuze ngo n'undi munsi ntuzongere kugaruka hano ubwira mu mariya amagambo uri kunyumva cyangwa ntabwo uri kunyumva ni amagambo ariko namubwiye nge namubwiye ko nakubuze gusa shirimbi ko numva gasa umubwira ibintu byinshi no ibihe bintu zihari impamvu si hari twapfuye cyangwa hari ikibazo dufitanye nta kintu namubwiye shirimbi ibyo ngibyo byo ntabwo bindeba icyo nkubwiye ntuzongere kugaruka hano ubwira mama amagambo yerekeranye ko dukundana uranyumva neza kuva ryari se tudakundana umva ibyo nkubwiye ureke ntabwo dukundana byose shaka iki ntabwo mba nshaka ko mama yinjira mu bintu byanjye nawe kuko ntanga ko mama wanjye arakara humura nta kintu namubwiye ni ukuri nose ubundi nari kumubwira icyo hari ikintu twapfuye njye nagushakaga gusa ndagutegereza nta kindi humura ibyo ngibyo nibyo nagusabaga ok ikindi sorry kuba nkubwiye nabi mba ngira ngo mama nyine atamenye ibyanjye cyangwa bikazatuma arakara sibyo kandi urabona aradukunda cyane dushwanye yababaye ndakumva shiri humura nta kintu naramubwiye ni ukuri kandi urabizi ko mukunda si ubizi arenga kumbuye bitise bitiza shiri humura amakuru ibizamini bite wabitsinze nizere ubwenge ni ibintu byawe si ubizi ibintu byose ni neza nanjye numvaga nkukumbuye ariko nababaye ariko si cyane nakohereje mesaje je diwanga kunsubiza ndaguhamagara ntiwasubiza mama ntiyakubwiye ko naje no kukureba naraje ndakubura uyu munsi bwo nabuze ntabwo ngenda nabonye shiri ni pressure y'ikizamini nari mfite nawe urabyumva kubera ko namera abashaka nyine mwigaragarize neza nko mu ishuri ndishimye kongera kukubona.